sibyo sibyo pe. Okay. mbese nyine ndagukunda nkashira numva ndagukunda baby, love you so much honey wanjye, I love you so much, ngukunda nta bunebwe mukunzi wanjye kandi nzaguhora nero agaciro, ndagukunda numva nakubaha nuko ntagushobora naguterura umve ko ngukunda aho uri hose, umve ko ari umugore ugukunda cyane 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 nkurikije uko mbibona. Byambwira tubanze tuvuge ku kintu cy'irembo kuko nshaka mbwira tuvuge ku kintu cy'irembo kuko nshaka gupanga mu minsi mike. Mbega nshaka uza kubibwira muzehe, nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngiye kuza gufata irembo mu minsi mike rwose. Nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ugomba kuza gufata irembo mu minsi mike rwose, mike cyane. urumva ko nshaka kuza gufata irembo bizakunda cyangwa mu minsi mike rwose, bishobora no kuba mu cyumweru gitaha. ndaje mbitekerezeho urambwira ryari? ntabwo nkubwira uno munsi. urambwira ryari? uzambwira ku cyumweru kino kivemo, reka kino cyumweru kivemo mbitekerezeho neza. none se kuki ugomba kubitekereza kandi mbere warabyemeraga? rero mu ncamake ni uko ibintu biteye, ariko ikintu kimbabaza ni kimwe, ni ukuntu gusobanurira ariko ukongera ugahinduka. mana yanjye bihatari, ukavuga ngo singukunda, ntabwo nkwereka ko uri proud yanjye, ngo nta jenoside wakoze, ngo nta bikisha. mana yanjye ngo mwaye hehe, ngo bintera isoni kubishyira mu bantu. none se ubu ngubu kanayo ko mbere twavugaga iby'irembo ukabisamira hejuru, ubu ngubu ko nsigaye nkubaza nzana gahunda ntusubize kandi nakarira kubajije. ubwo uri kubona atari njyewe udashaka kurongorwa mu by'ukuri? uri kubona ashaka kurongorwa mu by'ukuri? nyine uri kubona atari njyewe, urumva ntabishaka muri makeya. aho kuzi ko gushaka kwanjye byagabanya n'ibibazo, cyangwa ibibazo nyine nkubwira ibintu bijyaniranye n'ibintu by'amagambo. wasanga utari kumbuye kurongorwa. wasanga utari kumbuye kurongorwa. ubu uri kubona nabishaka koko? yose wasanga utari kumbuye. bishaka kurusha uko ubitekereza. none se ubu ngubu ko mbona nta ntuza, wenda kuba ubona nta muntu, ni uko ari ibintu biba byaje bigahurirana ibibazo byinshi cyane umuntu aba afite mu mutwe. ariko njye ntacyumva, nta kintu na kimwe mba naguhishe pe, ntacyo mba nakubwiye ikindimo cyose, ariko nyine ugashaka kunyereka ko mbeshya, kugeza aho narakubwiye ati wowe watuma umuntu akubeshya, kandi ukuri kwanjye, ukuri nakubwiye ni uko ntakubwiye ntabwo kuba guhari. kugeza n'aho mbwira ati menya narumvisha amabwire, mbese amabwire numvishije birenze ibyo wanyibwiriye ku bagore bose, ubwo byaba ari nkayahe mu by'ukuri, ko najya mbereza ngewe agaciro amagambo. none se mari ni uko jake yaturutse, ngira zo mubwire gato
ikarito se mushyira biswi n'iziriyo. Alo? Alo? Oui. urumva njyewe ikintu nabwiye kinshi intege cyane ni ukuntu ndi kubona utari gushyiramo, ni ukuntu ndi kubona nta mbaraga uri gushyiramo kugira ngo niba navuga ngo wenda kugira ngo tubane ntabyo imbaraga ntabwo ugomba gushyiramo cyane, ahubwo nta mbaraga uri gushyiramo kugira ngo tube twabona ibyangombwa urumva Kugira ngo kuko nibyo nashimishije urumva kuba nta mbaraga uri gushyiramo tube twabona ibyangombwa byuzuye. Njyewe nibyo nakubajije wumva gushyira imbaraga mu mushinga uri aho ngaho kandi ugomba kuza n'abana hano bakabona ubuzima bwiza bakiga tugakora, wumva njyewe nagira ikihe cyizere gute cyo kuvuga ngo tuzabana ubirimo kandi mbona imbaraga ushaka kuzishyira aho ngaho mu Rwanda. ubwo ariko nagusobanuriye pe sinakubwiye uko ibintu byagenze. nyine wansobanuriye kubimbwira nanjye nakubwiye ngo kuri njyewe wenda keretse ari nk'ubushobozi uvuye ahandi ku ruhande urumva, ariko nabwo mbona amafaranga azahita agaruka, ariko nabwo kandi kuba azagaruka ntabwo nzongera kubishoramo bitewe na gahunda iri aha ngaha imbere. Nagusobanuriye ni ukuri bihagije pe. urumva nyine kunsobanurira wenda tujya kuhasobanurira. Erega ibyo wifuza nanjye ndabyifuza pe. Ndabyifuza kuko byaba biryoshye impande zose. Ndabyifuza nk'ubu nuko ari ibintu bidashoboka niyo twabona ibyangombwa ejo duhaguruke tugusange twazana yombi twirukanka bibaye nk'ibikunda. Nzi ko nta mbaraga nyine uri gushyiramo kugira ngo ibyo bintu biboneke vuba. Imbaraga uri kuvuga n'izihe koko? ahubwo ko n'izo zari zihari ushaka ngo tuzishyire muri bizinesi. ni izari zihari ko ushaka ngo tuzishyire muri bizinesi. Rero gukora bizinesi ukiyikora ntabyo. Umukiriya w'ibintu arahari n'amafaranga azahita agaruka, umuntu akongera akayabona akayakoresha ibyo yagombaga kuzakora, kuko ukurikije n'ibintu turimo nta n'iminsi wenda tunafite nkurikije uko mbibona. tubanze tuvuge ku kintu cy'irembo kuko nshaka mbwira tujye ku kintu cy'irembo kuko nshaka gupanga mu minsi mike. mbega nshaka uza kubibwira muzehe, nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngiye kuza gufata irembo mu minsi mike rwose. nshaka uza kubibwira ababyeyi ko ngomba kuza gufata irembo mu minsi mike rwose, mike cyane. urumva ko nshaka kuza gufata irembo bizakunda cyangwa mu minsi mike rwose, bishobora no kuba mu cyumweru gitaha. ndaje mbitekerezeho. Ibitekerezo urambwira ryari? ntabwo nkubwira uno munsi. urambwira ryari? uzambwira cyumweru kino kivemo. Reka kino cyumweru kivemo mbitekerezeho neza.
none se kuki ugomba kubitekereza kandi mbere warabyemeraga? Nakumva nshaka kubanza kubitekerezaho, nyuma yo kubitekerezaho ndakubwira. Urumva se nk'aho hatarimo akantu. niba uvuga niba uvuga ngo tuzabana, sibyo? niba uvuga ngo tuzabana ukavuga ko nkunda, urumva? None se mbere kamuwe ubu urashidikanya? none se kuki umbwira ngo gufata irembo ngo waze ngo bitekerezeho ngo uzambwire ngo mu kiriya cyumweru kuki ubishyira kure? Kuki se ubishyira kure nyine? Ku kijyanye n'iki, reka ugisengere nanjye ngisengere, sibyo? Alo? None se aho ngaho ntabwo mwumvishe? Ari kuvugira kure. Aho ngaho ntabwo mwumvishe? Yego, ndi kuvuga ku kijyanye n'iki. Nyine nabyo. Mbere y'uko rifatwa, mbere y'uko tunabihereza umurongo, reka mbisengere nawe ubisengere. Tubisengere se tubibaza Imana, tubisengera ko tubibaza ko bizaba, tubisengera tubiragiza Imana, tubirindisha Imana, ubwo turabisengera mu buryo. Tubirindisha Imana noneho tubone gufata umwanzuro, njye nawe nyine tuyafatikanye, sibyo? Sibyo mbere? Okay. Tubirindisha Imana. Okay, aha ngaha ndabyumvishe. Reka rero mbanze n'urugi. Reka mbanze. Ugeze muri dushe? Ngeze muri dushe. Kabure ko waba utikubita hasi dushe. Amaze n'ujye tubisore. Sawa. Pasite, nkekera y'umugore izi ukuntu yaguhaye urukundo, izi ukuntu mwabivuganye, izi ukuntu wagiye iwabo, izi amafaranga wahasize. Pasite, ugatanga amateleviziyo, ukamuha amatelefone meza, abana bukabarihira amashuri, ugatangaho imbaraga zawe. Umugore uzi neza ko ukeneye urukundo, sha pasite, akakuzanaho uburyarya. Ariko ngewe ubu maze kukugarukira, umugore uzashaka nujya umbwira ngo pasite, ngo uyu mugore ko ndeba ntazi ahantu yagiye, ndi imbere y'Imana nzajya nceceka. Buriya maze kukugarukira, ibintu byose wagezeho dote, burya biba bifite impamvu, ubwo si ugufuha, ahubwo uba ufite impamvu. Umuntu wese uri mu rukundo rutabeshya, iyo bamubeshya arabimenya. Pasite, umugore uzi imbaraga wakoresheje, umugore uzi ukuntu yaguherekeje muri mu rukundo, umugore uzi amagambo yakubwiraga. Nakundanye n'umutipe wo mu Bwongereza, ja pasite, turakundana bya hatari, urumva? Tunagerana kure pe. Rimwe aza kumbwira ngo mute, niba wari uzi gukina, kuki wafashe amagambo nk'ariya ukambwira akabohera umutima wanjye ahantu kure? Akoya naje no mu Rwanda, azana n'abana kunsura, tumarana ibyumweru 2 na Queen twari tukibana. Ariko mubona akadefo sha pasite ntapfa kwihanganira, urumva? Akadefo ko gutoranya abana, mbona ntabwo bizavamo, ndabireka. Umva twagiye no mu rugo, yagiye yujuje imodoka ibintu, umugabo mwiza we umurundi, urumva? Ntanamukwereka. Pasite ambwira iryo jambo, umutima urandya. Nkweretse, namuhaye amarikodi ndira, namusabye imbabazi kugira ngo umutima wanjye wendaga kuzancamo. Musaba imbabazi, umutima wanjye uratuza, twibanira mu mahoro. N'ubu ni umuntu tubanye mu mahoro gutya bisanzwe, uri umujama wanjye n'umuntu wanjye. Ako nyine nawe yarafushye cyane kubera Rusagara, akajya yirirwa yenda mva akora amarorerwa n'ibiki byose. Nawe Rusagara apfiriye, namwemye umwanya, yaje mu Rwanda, aje yirijije, agira gute, wapi nanga mva ntiyambona rwose, ndamukwepa arinda asubirayo, yarambuze, urumva?
namubonye ako kantu ko kurobanura abana pasite umugore uzi ibintu wamukoreye agakinisha umutima wawe noneho nkubwire buriya defo ya mbere namubonanye ituma ntazongera na rimwe kumugira umuntu wanjye nubwo yapfa akazuka kubeshyera imana irashaka gusubirana na wa mugore wawe uteko n'ubugambo n'ubusambo n'ubugegera birirwa barya amafaranga y'abagabo nta n'isoni yarangiza akajya kubeshyera imana akuvugisha gake k'ikise kari uko nawe uri umunyantege nkeya utazi kurekura ibyakurekure ngo urekure ingegera igende umugore ukubwira kuriya nyine n'amafaranga ashaka kurya umusaza we se weke pasite igihe nunambwira ko n'inshuro cyatanu wabaye umusaza we tuzibarangura njye nawe abantu barakubonye ishono baragutoraguye bakubonye iki bazi ko nyine umusaza wese yakuvaho kandi azi ko wari buzajya umuhemba ku kwezi bakumugegera uwo musaza utaramwicaje ngo amuhane amubwire ati kuki uriya bintu by'umugabo kandi uzi ko mutazabana abo bagore barabona bazakora bizinesi yo kurya amafaranga y'abagabo bagakira habona impamvu bananirwa mu bibazo n'ibyo barimo bibahombera bigira gute kumbi n'udufaranga tw'abagabo bariye babamazeho amafaranga pasite imana izajya indengera nzabaho sinzabaho nabi sinzasa nabi Uwiteka azajya ndengera abana banjye baziga nzarya neza nzambara neza mutesi sinzigera nangara ku gasi Uwiteka wenyine azibuka yuko nta muntu ku isi uri kurira ko namubabaje ko nariyibye uyu mugore yarambabaje pasite yarambabaje ku rwego harabura gatungo usibye gusiba nimero ye harabura gatungo nananyandikira nzamuboroke ntabwo nkunda umuntu ukomeretsa umutima w'undi muntu guhemukirwa biraryana urukundo ruraryana umuntu ugukunda akaguha igihe cye biraryana none akaguha ibyuya bye akaguha pasite ntanyo kugira nta bashiki bawe ugira ari amafaranga ntiwayabahereza biriya byose wamuhaye ntiwabibaha ubuse niwo uzajya uhora uhinga biribwa n'inyoni niwo uzajya uhora ukorera ubusa ibaze nk'ubadodo bamenye nk'ibi bintu noneho inkuru yabakimamo muri Burundi hose ko umugore yakuriye ibintu yagize gute ntangiza akanyishyiramo ngo naravuze ngo ndamukwangisha ngo mbavuga ngo umugore w'abana bamwe ngo wakwisubiraniye na dodo naranamaze niyo mwana mbabarire mba numva mva niba rero umuntu ubabaza pasiteri we wagira ngo noneho wagira ngo uzi icyo wampaye barumva namesa ntanika nkajugunye pasita ntushobora kumva ukuntu mu buzima bwanjye bwose umugore wicara akarya ifaranga ry'umugabo nubwo cyaba ari 1000 arantama ndamuzira ndamwanga mukura mu nshuti zanjye nsibana nimero ye y'abatata twese we unsengere pe none jondi nasibye na nimero ya siya unsengere pe reka mbwire pasite si nta umugore utari inyangamugayo azamvire mu buzima ritari kuzasigara n'ingenge no kujya ngendana n'ibirara by'abagore nzi ngo ni abantu bazima ari abantu buzuye ubunyoni n'ubunyema n'ubukiye babatata we urayihaye kwibabaza ngo naravuze ngo naramuteranyije navuga ngo wamuretse ukitware ukagumana na dodo ngo ndi gushaka kugumishanya na dodo ngo sinshaka ko mubana rega ribabaza anabeshya nta na gahunda afite yo kubana nawe koko pasite koko nta na gahunda afite kubana nawe akibabaza akerekana ko ababajwe nuko nirirwa ngo musenyera nkubwira ngo usubirane na dodo nta na gahunda afite ariko ushaka kwirira amafaranga mfa nkubwire sinzamubabarira pasite nta kintu kimwe uzankorera kihabaho kuri iyi sinzamubabarira azibane nsibana umuntu ukinisha umutima wundi akagutwara umwanya umwe akagutwara umwanya wawe akakubabaza yarakuririye n'amafaranga buriya njyewe nakundana n'abantu b'abagabo nakumaze umunsi turara tureba twirirwa tureba ariko mbizi ko ninanabivamo utazababara cyane kuko nta cyawe nariye urumva ni gake cyane nshobora kwemera n'igiceri cy'atanu cy'umuntu w'umugabo njyewe buriya nemeye ibyawe nkavuga ngo uyu mugabo ngiye gutangira kwemera ibintu bye pasite ninkubwira ko umuntu w'umugabo yamuhaye ikintu nkacyakira ubwo uzamenye yuko uwo mugabo tuzabana usibye shitani yakwizanira ubwe ariko uzamenye ko ubwo tuzabana koko aba bagore tuzabagira gute abagore b'abatinda abagore b'ibisambo abagore barya utuntu tw'abagabo abagore babeshya abagabo inkundo shamana ndakwinginze wite buri wese ujye umuha ibihwanye n'ibyo yakoze mbese nyine ndagukunda nkashira numva ndagukunda baby love you so much honey wanjye I love you so much ngukunda nta bunebwe
mukunzi wanjye kandi nzaguhora nero agaciro ndagukunda numva nakubaha nubwo ntagushobora naguterura umve ko ngukunda aho uri hose umve ko ari umugore ugukunda cyane cyane cyane